batumye ngo abantu bazakenyuka njya wisha abantu mu Rwanda se yabanye ari ngiye gikenya abicenda kare bari muri gereza bibikenya yabanye bari wa gikenya kizakenyuka mwana afutse jo bundi bibiri na kangahe njye vava ni ngiye gukenyuka kumurusha ni wa gikenya ho vava no kuri njye ndumva no kuri wa kire ngo mugara wa marionere imbwa za pastoro zitagira ofisi zibarizwamo zikaba zitagira urusengero zikaba zitarimitswe ngo zirahiri ntizikandorekeho kandi ikindi kintu nabwira dore imbogo ni ikishye atanagarukiye aho ngaho vuba bidatinze ariho umwuka wo gukenyuka no mama garasinzitaba nureba nabi tugahura naramukanye kamera tuzanamerana nawe yampaye kimwe nuri ya mugore wa mugore nguhaye gasopo umuhenye nge nguhaye gasopo niba uvi wawe ugatesha urubyaro rwawe n'umugabo wawe ukaza kwiri gukora abantu nkaho wafashe abantu nkazahabu mukanwa kawe ngenda kwisabye kandi tuze kunera umwaka muri uko kwa mbere ubona papa yakenyuka kuko mwabivuze oya ariko niba mu pastor imana yamubwiye yamubwiye wara niba ukiza uzakibwire ngo papa yarafuze ngo ntago azakenyuka kuko wabivuze yego nyagasa shafafa wagakwiriye no kuri kwisubiraho kabwira abantu nisubira hikize ukagaragaza ikira ugenda umubwira uko nkutumye sinkize sinyana no kukimenya ariko icyo nzi cyo kiri mu bontegera urumva kiri mu bontegera uzakibwire ngo papa yavuze ko atazakenyuka kuko wabivuze Avava nk'ubu nk'umugabo wawe muzashaka naramu Mugabo senyabaki umugabo nyabakira urani mugabo nyabaki imbwa y'umugabo gusa Ura mukobwa yaravuze ati harabago hari nimbwa muramumugendaho yavuze ukuri Uvuze yuko uramu pasteur ari Atari imbwa se kirani igice nibura nimbwira moka abantu bakamenya ko bajura baje Wowe ngo uzakenye nzakenyuka wowe n'umuryango wawe mwabanje gukenyuka nuko nkubwira Ni Imana ngo yabimubwiye bavuga ngo nzazima iyo nzimye ni nzima nariboneye agahene nkazima nariboneye agaka nsubira muri bwa buzima bubi nge twanashakanye nkaba nzi ngo dufite ibihumbi 200 nkasanga wabiciyemo agiye kwisukisha nge najya no kukurega